Urubyiruko rwatemberejwe ibice bitandukanye bigaragaza amateka yo kubohora igihugu. Aha hagaragajwe bimwe mu bimenyetso bigaragaza amateka yo kubohora u Rwanda, birimo indake yakorerwagamo imirimo yo kuyobora urugamba rwari ruyobowe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Urubyiruko rwasobanuriwe ko aha ku murindi w'intwari abayobozi b'urugamba bahabaye kuva mu kwezi kwa 12 mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ibi bikagaragaza umuhate n'umurava byaranze ingabo zari za RPA, kuko abatangiye urugamba babayeho mu buzima bugoye ariko bakagaragaza ubudatsimburwa ku ntego bari bafite zo kubohora igihugu. Nk'uko bisobanurwa na Koloneli Sam Baguma, umwe mu batanze ikiganiro cyavugaga ku gihango cy'urubyiruko. Muri uko kugarwana urugamba rwo kubohoza igihugu, hari ibintu byagiye bigaragara buri gihe byaduteraga imbaraga, byatwibutsaga ko tugomba kugira ikintu cyitwaga urukundo, gukundana no gukunda igihugu. Twagiraga ikintu cyo gukunda igihugu. Wageraga ku gasozi mwaharwaniye, watekereza mugenzi wawe wakomeretse cyangwa wahageze, ariko ukavuga uti nibura aha naho turahageze, ubu nabwo n'ubutaka bw'u Rwanda. Icya kabiri, ukishimira kubona abanyarwanda ubohoje bagarutse mu ruhande rwawe. Hari harimo ikintu gikomeye cyane, ubumwe bw'abanyarwanda. Ubumwe bw'abanyarwanda cyari ikintu buri gihe twaririmbaga tugatekereza, tukavuga tuti aho turwanye tugomba guharanira ko uyu dusanze nawe tuba umwe. Aha ku murindi w'intwari kandi niho hafatiwe icyemezo cyo guhagarika jenoside yakorerwaga Abatutsi. Ni mu gihe urubyiruko rwaturutse mu bindi bihugu rwo rusanga ubumwe bwashibutse aha ari ishingiro rya byose. In fact, I'm learning a lot that when mu by'ukuri ndimo kwiga ibintu byinshi ko iyo ubuyobozi butanze icyerekezo byorohera buri wese kuva ku nzego zo hejuru kugera hasi. Nta rwitwazo dufite, kuko iyo turebye urugamba turiho uyu munsi nk'urubyiruko, tukareba n'urwo bakuru bacu barwanye, urwari rukomeye n'urwo bakuru bacu barwanye, twumva rero uyu munsi nta rwitwazo dufite na rutoya, kuko inzira yaraharuye. Gore inzira yaharuwe na hacu kugira ngo tuyigendemo, kandi noneho twuse ikivi bakuru bacu batangije. Minisitiri w'urubyiruko Rose Mary Mbabazi yasabye urubyiruko kubyaza amahirwe rufite, rwiteza imbere ndetse rwimakaza ubumwe n'ubwiyunge. Turi resilient, igihugu kiri resilient, nicyo tubaraga. U Rwanda rutarambirwa, rutaneshwa, rutagamburuzwa n'ibibazo, ahubwo dushibukira kuri ibyo bibazo tugakomeza urugamba. Ariko urugamba rwo kwiteza imbere, urugamba rwo kwibohora, urugamba rwo kugeza imbere igihugu cyacu, kuko ibibazo bizahoraho. Abatubanjirije bafande n'abandi bari bafite ibibazo byabo bahuraga nabyo, ibyo muhura nabyo uyu munsi byinshi birashobora kuba bidasa n'ibyo bahuye nabyo, n'abaza bakomokaho bazahura n'ibindi bibazo. Ariko tugomba kuba igihugu gikotana, kiri resilient, don't give up, kuko ejo ni heza. Ibyo igihugu kimaze kugeraho mu myaka 25 ishize kibohowe ni umusaruro w'ibyo abari ku rugamba rwo kubohora igihugu baharaniraga. Kwizera John Patrick mu karere ka Gicumbi. Zararutashye.